nzira iraruhije kuyinyuramo nibyoroshye inzira iraruhije kuyinyuramo nibyoroshye inzira iraruhije kuyinyuramo nibyoroshye Abasare ntibabishobora umuhengeri mu nyanja nimwishi abantu nabo ni benshi inyanja ningari ibidukurikiye ni byinshi Mose we watuzanye gushira mu butayu mbeho yo mu butayu inyota yo mu butayu izuba yo mu butayu Mose we watuzanye gushira mu butayu none ko Mose afuye umuyobozi w'urugendo umubabaro ni mwinshi ubutayu ni burebure karebuna Yoshua wa murire Mese ikanani mu zatugezayo ikanani tu zagerayo abigishwa begera Yesu baramubwira bati sezera abantu batahe umunsi urakuze inzara itabica kandi dore turi mu butayu nyaboneka mwami basezerere batahe nyaboneka mwami basezerere batahe Yesu arababwira ati nimubagaburire baramubaza bati tugende tubahire icyo akoze hari amafi abiri n'imigati itanu arababwira ati birahagije ye nimubicaze birahagije ye nimubicaze birahagije Nubwo Mose yapfuye umuyobozi w'uru rugendo Kalebu na Yoshua nabo ntibakiriho ariko dufite ubaruta Yesu niwe ubaruta Yesu niwe ubaruta Arabashakira ibisubizo mu bakomeye bisi ariko nabo bifashe ku matama imiryango mpuzamahanga yabuze ibisubizo abaganga bashobora gutanga ibisubizo bibi Yesu niwe ubaruta Yesu ariho bavandimwe Nubwo Mose yapfuye umuyobozi w'urugendo umubabaro mwinshi ubutayu ni burebure Kalebu na Yoshua wa murire ikanani tu zagerayo kuko uri kumwe n'ubaruta Yesu niwe ubaruta